abarori b'imyidagaduro nyina babaje bihagara rimwe na rimwe hari igihe umuntu akuvuga biti bitewe nuko kubona kandi akavuga ibitekerezo ku byuka byumva uko babishaka nyine ko babibona uyu mwitaho uje kumwitaho sha wazayatamu yega widagadurira ku bandi nayo wagucurwa bakakwidagadurira niko bigenda niko bigenda ugafata mu gisho ugashira mu gafuko ugakubita ugakubita ukajugunya ah we Rwanda tiyo se kare wakwiteshe arwa mutumye ngajya gukora kora kuri mukobwa ganyumvira mugisha wacu hanyuma mbere ko cyo nakora vinki n'ubwo cyo kuri mugisha ariko mugisha yatiramubura ko cyari cyapfuye ubundi hari kuvuga mugisha urumva yarabyungukiyemo kwanze bura cyari cyapfuye ubundi cyari kwa byagenze bwe gitaramo hari nako cyari gitaramo akubye ko yaragiye gufungura yagiye kure kuremera inshuti ye mu Amerika kazi bakorana ni inshuti ye avuze kandi inshuti ntago ari akazi karakazi nyine yagiye kumuko nkaho yaragiye muri BD yagiye gufungura hari ahantu hageze rero ahura n'abakunzi be hari umwana yahaye telefone na ni isaha yamuhaye hagati telefone yamuhaye isaha isaha nawe yahawe yari gift bamuhaye buri ya depenya isaha yatanze ni mushuti wa yimuhaye yego ireme gutanga impano se singira nk'impano ntibyo bikuyitanga muco nyine kubera amaranga mutima agira yisanze yatanze iyo none ngamaze kuyitanga ratejeza bari zahe bandi ko nyitanze yagenda bitse yavuze kandi inshuti ntabwo yavuze umuntu wasanga na famira wa yumuhaye ntabwo impano bayitanga kenshi buryo watanga ikintu yari kimwe ako yagiye bishoboka kubaho mani bigutunguye biraba nyine rega nta n'umuzuru wawisha ariko nuko nzi ko ariko bikunda kuvuga ngo impano nyine nta muntu uyitanga eh hari n'umuntu wambwiye ngo ndamutse menye ko wayitanze cyangwa wanayitaye twashwana eh kuko hari umuntu rw'ikintu azi kuzakihamira opa kupfuye Bayo bajere ko kuba umuntu yagwa impano kayitanga ariko none abazaguhindi kuki sataguhiyindi none se irasahura dusura mu dusanze ari uwikeze wayimuha wayimuhaye azamuhindi none se gutanga birarangira agakurikiraho nabiriya ni n'amashusho urumva byagenze gute akabira ni bisanzwe n'azi kigero bonye kangahe ikigero bonye kangahe birabira bya none se nyine birani by'ibigaragara bitagaragara se nyine turavuga ibyagaragaye byagaragaye se birahari hari nkacitse amabere hari nta gikwa cyacitse neno nayo nyinshi bisanzwe cyaracitse none se gufata umuntu ku mwambaro n'intu bisanzwe ku mwambaro kiritse hari ahari mwambaro irakanzu ibona agafashe ku ikanzu irakanzu nibwo koje Evelyn ni wayimenya natubwiye iri akanzu distribution igura ngahe Evelyn ni wayimenya kanzu ki ariko zikimyidagaduro yacu amuganira ngira mu kuvuga dore zira kanzu bakaba batubwira ngo kugira akanzu igura ngahe uri amukobwa ni muntu ki ntabona igize mbona wabikora uri amukobwa ze uri nako nasinura ni ngombwa kumuzana rega burahise yamamara uri efe ariko nabyo yahise yamamara kubera ko buriya arabona abonye watangiye kumushakisha atangiye yakanzu zishe iriya kanzu igura ngahe Evelyn ubwoko ki na rivage ya hehe Evelyn urabona yambaye ikanzu oya niwe nemera mu bijyanye no kwambara reka eh okay ariko iyo tubiba tubwire mukobwa ni muntu ki yaba iwabo aba hehe ariko icyo twababwiye ibyiwe Emerine twababwiye ibyiwe afite ari kuri YouTube afite YouTube channel aba iwabo se yuje imyaka y'ubukuru ariko I don't know ni mukuru ni mukuru kabisa ejo twabwiye ibyiwe twabwiye ahantu yize twabwiye social media ziwe ese ntabwo zirazamuka nijoro yarafite igitatu nijoro yarafite igitatu ndi buze gusubirayo ndebe uko bimeze akurikirwa na Kevin Kadebe urumva ka ayo ndi muri ufuro yigana nyine ndebe neza ndebe ndi muri ukurikira ntabwo bisanzwe birasanzwe ntabwo bisanzwe pfunditi ese buriya abaye yari byafashe nka video ari kumusoma fresh kiss byagenda ngo tuko bira wenda mubabona babikabije intanga biterwa ni kuki bakabiriza ibintu byoroheje erega karakare nawe afashe niko kabi buriya se ari kumusoma bya nyabyo fresh kiss byagenda ngo kumusoma nawe yabarengereye yabakoze ikosa se yakoze icyaha ibara ibara ntabwo byemewe ibara rimwe rindi ntabwo byemewe se ntabwo byemewe wera akabyemerewe inde mugisha kubera iki ntabwo byemerewe nk'umuntu ufite umugore ni icyamamare ariko uyu cyamamare ariko gifite umugore none se umutima ukunda wararangiye ukunda afite ubwo yawuhaye ukunda abafana ko nabo bamukunda ukunda abafana
Ngo nuwa wafana nyine. Reka abahanzi hano baragwo. Buraya nka birabwira Diamond Platinumz. Birabwira Chris Brown cyaba, Wizkid cyaba, David Guetta. Sorry cyane ubona ako Chris Brown namugrafite. Bastari bahano baragwoye kwere. Chris Brown namugrafite ugiye kumwiyenza. Undi muntu ukurikiye twa Jojo Breeze. Aha. Bahita byumva. Agenda mbatamo. Harya ha. Aba Flowers ntibarazamuka. Nago barazamuka. Batayikuni bose bagiyeyo. Uno musozi sajye kumukurikira. Icyo gihe nari nziranye n'abantu babiri bamukurikira. Nta gihumbi cyo. None bamaze kurenga batanu. Abantu bayongera kumukurikira. Yari afite 3600 yongeye 185. Make social media zo mu Rwanda ziri hasi cyane ari nko muri Tanzania ariko bamaze kugira nk'umwe. Ariko impamvu ati yongeye nuko nta muntu ugeza mutage nkerekane nuzo ye. Bari ku musace. Social media zano ziri hasi cyane. Abamenye. Ababimenye nabagize na abanyamakuru nyine bagiye kwishakisha. None se urumva impamvu ya social media ziri hasi cyane uyu mukobwa yakabaye yabaye trendy kuri social media zo mu Rwanda. Kuba ari trend. Kandi ubona nta bantu ni buri gihe bari bamufuye furu. None bibaze ko ari media house yagiye kumushakishiza n'utari we. Oya. Yese. Ikorera mu mujyi yakagati. Byabaye. No. Ari kamabara ragwira. Bagize gutya baje kuri Instagram bashira amafoto atari yo. Ntabwo bari barebye neza. Ari gye makeup zikubesha. Oya ari ku makeup ura mvuga ni igikara ntago ari nzoya ganje. Oya no bashira ni igikara. Babise byose cyangwa babise. Bayikuye. Ya. Narakubwiye. Kigali yabaye ngari man. Urumva ngiye kuri Instagram. Kurumva umukobwa nyine nti akeneye kumenya uko ameze. None se yabaza Ben ntago Ben amuzi. Mu gica ntago amuzi sibyeze bahura. Nyuma yo bigeze bahura. None se Nese twe ntwa twamuvuzeho n'ibyo none zo bune bakurikira dare ubwo se yari mu biki yari ni juru mane yari yari hejuru cyane cyangwa yari hadi binini yarange babisibye ni yo ikuye mane urumva ahubwo wajye urangika ngo ngo buranga bwo mukobwa nyine ngo kuvugisha benshi magura na debe bashira utari we bashira ha mafoto kuko atariyo Duranga bashizeho. Ye baba wewe yisoro nafite amabuno nkariya. Ariko bajya gutera kimwe. We nta nyasha afite. Oya biratandukanye. Bajya gutera kimwe mahe. Umaso uyu ni hatu ya kandi urafite amaso hanini ni. Ariko aga foto y'iri na gafite kandi kanzi mwe. Uyu ni mugufi. Mukobwa washizeho ni mugufi nta nahure na kiriya gisabo. Cya gisabo. Ndi yateye nk'igisabo wandi bushari yaririmbye. Mwaruteye nk'igisabo nakumena amaso none aho birengiye hari utangiye kumbaza ngo nimero yiwe ya nagiye kuri Instagram mwanike DM arahita yimusaba yimo hari iki ndakora suri yawe konti iri privé birasaba nyine ko abanza kukwemeza nijo yari isanzwe yese yihisha yagiye privé eh namusakinga gisanzwe ko uri privé sinari kwiga nyikurikira njye wowe byase birangira kubira iki rubaza kubisaba ndi kureba iki numu starlay Mwazi kubicha babari. Ya fite bili hos. Kwa hivyo njini, nukogwa tuwe nje chari mwuri weekend shize vitewe na mashusho njini ya huri ya muna mwisha. Musa ya kwa mwisaro venki, wenda tatu. Hanyu maade ura mwukogwa avuye mwunu yungu yu. Mwona sara unu huri, rebi josi urebe, ibisabo urebe, nyashi. Mwona ure mwasa, mwona uyu ni hanini. Mwona haro bahuri yesu. Rade akwa wandi ni jiki, uwa shalika wani chikira chani. Ya zaku ine. Nagwela yu menjina kwa kuchira dari reka. Ndi kandi mwaniwe. Media house komeye. Ah media house ikomeye. Imaze imyaka ire hagi 10 nirenga ra. Eh. 10 narenga ariko. Eh. 10 narenga. Ikwibeshya kusaba bona none. Kwibeshya bona none tujye tumenya ko turi abantu ariko yakwanza kanabaza. Ni niki cyurika ku mukobwa bayi. Ari gushaki. Nyuma se bashizeho none uha yanyaye. Ntabwo nariyo ndiyo bashiza handi. Aho ngahita agira isoni ntabwo yakongera. Gusa utinjira ni hamwe ujya kubikuraho screenshot zabaye nk'igihumbi aho ngo bari zeri cyane narabaje ne hano baba dafite akazi kenshi aho basha nako nakazi aho cyanye ku maso yewe nako nakazi yo zikiri guri ibi nyine bimeze ibiti bigenze tosoze cyane kugira ngo muvugishe ari ku myaka y'ibintu bane ngo muheze ni ibintu ngo umukobwa ariko kigali bamwe bakobwa bize sindi mpamvu nk'umukobwa ashobora gusaza abantu benshi cyane ubya nguri nguya we n'icyabamare urumva debeni ya muremeye yamufashije buraya
wita profit aragahita azamukiraho afite podcast yiwe sinabikora anakoze afite podcast yiwe shatse akore ikigira avuga ati akoze aka appearance kandi debe na ari bakanone urumva ko afite YouTube ifite 11 by'aba subscribers biruka ibyo biriyo ibiganiro byo byarimbwaga n'abantu nka 600,000 nago ari benshi ariko urumva aramutse agize akoze ikigaryo kigaruka kuri iriya agasobanura cyabaye ku byagenze n'amagambo avuganye na Ben hari amubona ko baganiriyemo amasegonda make abigarutse akavuga ati byari ibi nibi ati yafasha hana cyara mu mayunguyungu atakanye yafashe naka cyangwa ni mu nyonga yaraze ni mu rukenyerero yafashe ariko ntago je ariko mugishyira gukora ikimero kiwe mugishyira kubagana mugisha mugishyira kubagana rwa nagayo rushye.